Yeah. Yeah.
Ndashimira abakuru b'itorero b'ibuhoro
bayobora neza bakadutegurira ibintu nk'ibi ku munsi uhoraho w'Imana kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Turashimira korali n'abayobozi bayo bateganyije iyi gahunda. Nashimye cyane urubuga mwakoze rwa WhatsApp. Ntabwo navugaga ariko nakurikiranaga buri kintu cyose cyahavugirwaga, barasobanutse Imana ibahumugisha. Rero nkunda kuvuga ngo buri kintu cyose kiba mu gihe cyacyo. Yego. Imana rero yashimye ko uyu munsi aribwo twumva izina rishya rya korali, kandi tukabona n'uburyo bifuza gukorera Imana. Amen. Bifurije rero kuzaririmba no mu ijuru. Amen. Ntagire n'umwe uzabura mu ijuru ngo tubyine ku isi, mu ijuru maze tuzahabure. Ndagira ngo mbere y'uko nsenga nyisabira umugisha, amagambo makeya nshaka kuvuga, sibyo ra? Yego. Ku rubuga rukuru rw'Abadivantiste b'umunsi wa karindwi ku isi, hari amagambo ahari nifuje kuvuga mbere y'uko dufungura ku mugaragaro izi ndirimbo. Imana niyo yaremye kuririmba. Haleluya. Amen. Mu ijuru uko mubibona bararirimba ndetse no kuturushya. Rero kuririmba ni ugutera ikirenge mu kibikorwa mu ijuru. Haleluya. Amen. Baravuze ngo inyoni n'ibindi biremwa byinshi buri gitondo biraririmba. Amen. Kuririmba rero ni igikorwa cyiza kitaba ku isi gusa, ahubwo no mu ijuru bahora baririmba basingiza Imana bavuga ngo uruwera, uruwera. Amen. Baririmbye rero ndagira ngo mbabwire ko hari amabwiriza ngenderwaho. Ntabwo abantu bapfa kuririmba uko babonye. Haleluya. Amen. Iyo turirimba tuba tuboha umurunga uduhuza n'Imana, kuko kuririmba si ukuririmba gusa ahubwo ni no gusenga. Amen. Tukujyanirana. None umugozi uduhuza n'Imana biciye muri Kristo Yesu waboha uko ubonye? Oya. Oya, uboha aritonda kuko ari ikintu cyera. Tunejejwe rero n'uko indirimbo muririmba arizera ku Mana. Amen. Indirimbo rero umukristo agomba kumva igomba kuba ari indirimbo yejejwe. Ishobora kuba indirimbo itavuga ku by'Imana ariko uko yabimeze kose, igomba kuba ari indirimbo ihimbaza Imana cyangwa yahesha Imana icyubahiro. Amen. Turi kujyanirana. Kuko mu Bakorinto 10:1, igice cya 10:31 baravuze ngo urya cyangwa unywa byose ubikore kugira ngo uhimbaze iki? Imana. Imana. Indirimbo umukristo agomba kumva zigomba kuba ari izimuhesha agaciro. Nuko rero bavandimwe, nanyuma nanyuma byose bikorwe neza kandi muri iki? Muri gahunda. Mu bihamya by'itorero volume ya mbere ku paji ya 497 mu Cyongereza, mu gihe cyo kurangira kw'imbabazi hazabaho gusakuza cyane, kuvuza ingoma, imiziki myinshi, kubyina, byose bizatera gutuma abantu barushaho gucanganyikirwa cyangwa kubura gucanganyikirwa, confused. Kugenza gute? Gucanganyikirwa. Ku buryo abantu badashobora gufata umwanzuro ugenze gute uhamye. Rero bavandimwe, reka tunezezwe n'uko itorero ry'Imana tugiye gukomeza gushyira ahagaragara ibihangano ariko ibihangano byera. Amen. Aho umuziki utarusha amajwi abakristo bagomba kugenza gute kumva. Mureke turirimbe mu buryo abamarayika bo mu ijuru bashobora kuza bagaterana natwe. Amen. Reka icyubahiro kibi cy'Imana gitere kuba icy'umuririmbyi. Haleluya. Amen. Imana ishimwe ko abahagarara hano bose baririmba bagira ngo izina ry'Imana habe icyubahiro. Amen. Aho kugira ngo twebwe abayobozi n'abaririmba n'abavugira imbere y'abantu duhabwe icyubahiro, ahubwo icyubahiro gihabwe Imana. Amen. Haleluya. Amen. Rero inkuru nziza turabishimye. Amen. Kuko mwahisemo umurimo uba no mu ijuru. Nuko rero ntagire uzabura ku rutonde rw'abagingi bo mu ijuru mu izina rya Yesu. Amen. Mwadufasha
makayishira ku muko bigomba gukorwa neza no muri gahunda ubibona umuyobozi w'intara ya Kinunu afashe CD iriho indirimbo za korari Nkurunziza family ayeretse haleluya haleluya ni atangaje ku mugaragaro ko zigomba kuririmbwa imani mu mugisha twiciye bugufi gusaba imana mara yacu turagushimye kandi turaguhimbaje kubera ko watoranyije uyu munsi kugira ngo abana bawe bakugaragarize yuko bishimiye kugukorera uhabwa icyubahiro kubw'ikorari Nkurunziza family choir uhabwa icyubahiro kubw'abayobozi bayo uhabwa icyubahiro kubw'abayobozi b'itorero mu buhoro uhabwa icyubahiro kubwa buri wese uteraniye aha hantu ndakwinginze kugira ngo umwuka w'imana amanukire muri iki gitaramo cyacu izi ndirimbo nyagasani rero ntizizaririmbwe ibuhoro gusa ahubwo mu ntara yose muri firidi yose muri union ndetse no ku isi hose aho bizashoboka ubutumwa buzahagere uzayikoreshe imirimo ikomeye nihagira bihana ku bwayo tuzahimbaza izina ryawe uhabwa icyubahiro kuba duhaye uburenganzira bwo kukuvugisha igihe cyose tubikenereye izina ry'imana rihabwa icyubahiro kandi uha umugisha byimazeyo mu by'isi n'ibyo mu ijuru abaririmbyi bose bari aha mu izina rya Yesu amazina ya zino albumu turi kumurika volume ya gatatu ya audio yitwa mu rusisiro volume ya gatatu y'amajwi gusa yitwa mu rusisiro n'indirimbo icyenda yego noneho tukaba dufite na volume ya mbere yitwa igitambo y'amashusho amen ubwo rero hari amateka amwe ya korari Nkurunziza turabaciramo muri makeya korari Nkurunziza batangiye ari batoya none muri kubona bamaze kugira n'abuzukuru yego rwose niyo mpamvu twagerageje kuzana amateka yacu aya mateka nayo mu gihe cya 2018 abari abana babaye abakuru amen ubwo rero iki gihe twari turi gukora volume ya kabiri ubwo murumva ko mbere ya 2018 twari dufite volume ya mbere none 2024 nibwo dukoze volume ya gatatu icyo ayo niyo mateka makeya kuko murebye igihe dufite ntabwo kitwemerera kugenda tuvuga buri kamwe kose ubwo rero aya niyo mateka ya korari Nkurunziza wenda mu cyamakeya twabasha kubabwira ubundi Imana ibahe umugisha urakoze cyane nibyo koko mwarakuze mwabaye ubukombesha uyu murimo mu bushobozi ba niki ko tubona ugoye cyane iki gikorwa mwakoze ni igikorwa cy'indashyikirwa henshi amakorari arabigerageza bikanga none mwagize igikorwa gikomeye gutya cyo kwitwa izina kugeza ubwo mutumiye n'aba bahanzi mugatumira abantu bose buzuye urusengero amakorari yaturutse mu ntara zo hirya no hino ni igikorwa cyiza
ibyo bintu mwabifashijwe n'iki mwabishoboye mute mwaramishoje se birakomeye se biroroshye kuko abantu benshi bakeneye no kumva kuri ayo makuru itorero ryabafasha iki muri rusange uyu mwanya ni uwanyu mw'ibyo bibazo 16 mubajije byose ari 16 ariko mu bisubizo bitatu yego icya mbere biravunye koko muri uyu murimo w'Imana yego mu gukora ibi bihangano biravunye cyane twagerageje gukoresha amaboko yacu yego dukoresha ku mitungo iba mikeya tugera naho dufata amadeni kugira ngo umurimo w'Imana utere imbere muribuka na Elina White uburyo byagenze yego iyo murimo ushaka gutera imbere urakora bikagera naho ugera mu madeni ni muri urwo rwego rero ibikorwa twabigezeho ariko bituvunye cyane ku buryo turimo amadeni kugira ngo ibi bikorwa no kuba duteranya ahangaha bibe byaba bihari nuko twageze muri icyo gihe cy'amadeni ndetse no gukora cyane uri umuhanga birabibaza nabajije nabajije mu bibazo umunani ushurije cyane icyakare none rero ikiciro cyakabiri nacyo kigizwe n'ibindi bibazo bimwe nakwazaga ngo itorero ryabafasha iki cyangwa se inshuti n'abavandimwe wavuze ko mutikwije none mwumva itorero icyo cyabafasha iki icya mbere ni amasengesho kugira ngo ibi bihangano byacu haba ari ibingibi twashyize ahagaragara n'ibindi dufite byinshi tuzabashe kubishyira ahagaragara Imana ihe umugisha hari icya mbere ni amasengesho mugomba kudufasha mu gusenga icya kabiri ni ubutunzi burimo amafaranga urakoze kuko nanone ibi ntabwo twabigeraho tutasohoye amafaranga kandi kugira ngo byibura ukore video imwe hano ugereranije mu mafaranga makeya ntabwo byabura kutagufata ibihumbi 400 utashyizeho byibura utashyizeho imibyizi yanyu mwabikozeho byibura video imwe yaguhagarara hejuru y'ibihumbi 400 ya aba bana barimo n'abana b'abakobwa n'abanyeshuri ko uti barebe ko ayo madeni twashobora kuyamaramo nibyo rwose nabo nizera ko bagize uruhare rwabo muri icyo gikorwa umugani mwatubwira igisigaye tukareba ko natwe twabahuhira mu ngata murakoze cyane ntago nababwira ngo igisigaye kingana gute kuko ni kinini nibwo ari kinini turacyafite imishinga miremire ariko kuri iki gikorwa dufite deni ry'ibihumbi 322 dushaka kwishyura ariko niyo mpamvu twatumiye inshuti n'abavandimwe twabahaye invitation zo mu ntoki abo ku ikoranabuhanga tubahaza invitation abandi tubabwira tubatumiye niyo mpamvu rero twabitabaje kugira ngo muze wenda mudufashe dore ko dufitemo n'indirimbo ikivuga uburyo umuntu ashobora kugira ideni yagira ideni bakaba bashobora no kuza bakaba bana gutwarira n'umwana ariko muhari ntekereza yuko ntacyo twaba niyo mpamvu twitabaje inshuti n'abavandimwe ndirimbo yitwa igitambo yuko akaba ari zimwe mu ndirimbo bashyize ahagaragara aha famili nk'uko mubibona hariya kuri ekara izo ni zimwe mu ndirimbo z'amashusho bashyize ahagaragara kugira ngo turebe kuri yabo turaza kubabwira mu mwanya kugira ngo naho umenye izo ndirimbo iki ni igitambo bahereyeho iki ni igitambo turabona ko ari indirimbo nziza kandi ifite amashusho meza kagusabe kugira ngo winjire urebe
Barakoze cyane ibikorwa by'ibintu ukora ujye mutwiyambaza filafi yanyu murakoze cyane rwose.